Hari mu rukerera ubwo nari nibatuye ku gitanda cyanjye nasanganiwe na message. Nitegereje neza nsanga umuntu nkandiye akanyenyeri k'ibihumbi 100. Numvise umutima wishimye cyane ntekereza ukuntu nari ngiye gukemura ibibazo byinshi bigiye bitandukanye nta mafaranga mfite. Nahagurutse vuba nambara neza mfata telefone yanjye nkomeza kureba niba ubwo butumwa bwahageze koko. Ndebye neza nsanga ni message ivuga ko nakiriye amafaranga 100,000 aturutse kuri runaka. Natekereje ko ngiye kugura ibintu byose bigiye bitandukanye harimo ibiribwa n'utundi tuntu two kwifashisha mu rugo. Nerekeje ku isoko nishimye cyane ngeraho mahira naturanije ibyo nkeneye byose nuzuza agatebo. Umucuruzi arambwira ati tanga amafaranga. Shyira telefone hanze ngo nishyure ngiye kureba kuri konti ntegereje ko mpasanga amafaranga ndaheba. Subiramo kenshi nsoma ubutumwa neza nibwo natangiye kubona ko hari ikintu cyabaye kitari cyo. Ya message yari imeze nk'iy'ukuri ariko nta mafaranga yageze kuri konti. Natekereje ko wenda ari ikibazo cya network, gerageza kongera kureba. Gusa nta kintu nabonye. Nahamagaye wa muntu ntiyafata phone. Nanditse message ntiyasubiza. Ubwo nibwo nasobanukiwe ko nabeshywe. Umunsi wo kubeshya. Nawe aho uri hagiye hatandukanye ndatekereza ko bakubeshya ibintu byinshi bigiye bitandukanye bitewe ko ku itariki ya mbere Mata buri mwaka aba ari itariki yo kubeshya. Ngayo nguko rero ibyo nibyo byiriwe uyu munsi wose. Muri kiganiro rero twabateguriye tugiye kubagezaho inkomoko y'umunsi wo kubeshya tariki ya mbere Mata buri mwaka. Ese uyu munsi wavuye watangiye ute? Watangiye ryari? Ikaze muri kino kiganiro. Tariki ya mbere Mata buri mwaka arabayihinduye umunsi wo kubeshya no gutebya nubwo benshi babibona nk'aho ari icyaha gikwiye kwamaganwa. Uyu munsi ngo watangiye kwizihizwa mu Bufaransa mu mwaka w'1564 ubwo umwami waho witwaga Charles wa 9 yahinduraga isabukuru yo gutangira umwaka ubunani igashyirwa ku tariki ya mbere Mutarama. Ubusanzwe itariki yo gutangira umwaka muri icyo gihugu yari isanzwe yari ya mbere Mata ariko Charles wa 9 yashatse kubahiriza ingengabihe y'Abaroma yari yarashizweho na Papa Gregoire. Ari ibihugu byinshi byo ku isi bigenderaho muri iki gihe. Ikinyamakuru cyitwa Sotipari.com kivuga ko guhera icyo gihe mu 1564 impano zatangwaga ku tariki ya mbere Mata mu gihe bizihizaga itangira ry'umwaka zatangiye gutangwa ku tariki ya mbere Mutarama buri mwaka. Hari abatangiye kujijisha abantu batamenya ayo makuru cyangwa se abibagiwe ko itariki yo kwizihiza ubunani yahindutse bakomeza kugenda batanga ibipfunyika birimo busa babesha bo babihaye ko harimo impano. Umuntu yapfundura akaburamo ikintu agahita yibuka ko uwo munsi wahindutse. Uwo muco wo kubeshya wakomeje kumenyekana ahantu henshi ku isi ku buryo ahantu henshi bavuga icyongereza bawita Fool's Day, mu gifaransa bakawita Journée Internationale de Blague, umunsi mpuzamahanga wo kubeshya cyangwa se kuvuga ibintu wikinira. Hari abaganiriye na Kigali Today bahamagana uwo mucyo wo kubeshya bitewe n'uko ari icyaha kandi ko bishobora kuzana ingaruka zitari nziza nubwo gutebya bisa nk'aho ari ukwikinira. Uwitwa Nshimyumukiza Janvier atanga urugero rw'umuhungu wahamagaye kuri telefone mubyara we ariko aho kuvuga mu buryo busanzwe akatera ikivugirizo. Yarakomeje arabikora ku buryo uwahamagawe yabifashe nko kumubangamira bidasanzwe cyane ko uwo musore ngo yakoraga ibyo mu masaha y'ijoro saa 8 z'igicuku. Nyuma y'iminsi myinshi wa musore yaje guhamagara uwo mubyara we, noneho akoresha kuvuga bisanzwe. Undi yumvise ko yamukinishaga nawe atangira gutegura umugambi wo kwihorera. Uwitwa Richard Daniraguha we yagize ati uko kubeshya bikorwa n'abakiri bato usanga byiganjeho ahahurira abantu benshi. Ntabwo njyewe naguhamagara ngo nkubeshye kubera ko ari icyaha. Uyu muco wo kubeshya kandi utizwa umurindi na bimwe mu bitangazamakuru biba byifuza ko abantu babisoma ari benshi. Umusozo w'inkuru
mpimbano bakandikaho ngo tubifurije umunsi mwiza wo kubeshya mu rwego rwo kwerekana ko ibyo bavuze atari ukuri. Ngo ni n'aha dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ndagushimiye wowe twabanye, ndagushimiye wowe kandi ukanze subscribe, turagushimiye kandi wowe wakanze like. Ukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda, naho ubutaha, Imana ibarinde. Ciao ciao.